Tiro tudo. Agora de carne. Não comba. O bubari gushira hii chiba kujani kwa mganga? Mungu wanyani kubaba wale kujana kwa mganga. Kwa mganga mbayo njita wanya. Njani kawa ina jizei. Kubisobanura biragoye utubwire hano ubusanzwe mumeze mute mubayeho mute mibereho imeze ite mibereho ni myiza uhetse uburwayi bushobora kuba butuzamo nk'uku nguku ariko ubundi twe twayeho neza hanyuma byaturutse kuki usa nk'utubwira nko ku mateka wenda tugenda tuganira ni uburwayi bwizanye bwaraje buramufata rwose buraza buramutera yafashwe ku Noyeri kugeza na n'ubu akirwaye uretse ko njyewe nagejeje hagati nyoberwa nk'indwara afite iyo ariyo iyo njya kumenya uburwayi afite wenda aba yanakize njyewe ubwo nahise mvuga ni ikibyimba cya kinyarwanda cyamutiye ngishyira mu baturage bajyaga bavura ibibyimba bagenda bavura kibyimba cyangwa gukira cyanze gukira amwohereza i Kigali yajya Kigali agenda muri umuntu wamushyira muri pirive ajya kumuvuza aramufotoza mu cyuma amufotoje agasanga ni ibintu bibungabunga mu buso nta kindi kintu kirimo ubwo nibwo korona iteye itera ariyo abura ukuntu yagaruka ya aje vuba ahangaha yaje nyuma ya corona igihe batangiye gufungura niho yaje ni bakubwira ngo iki kwa muganga bakubwira ko ari ikibyimba nk'uko nawe ubyivuge ubivuga neza atari ikibyimba ni iki ni ikibyimba ubushobozi bumeze gute bwo kumuvuza buhagaze oya nta bushobozi mfite naravuje nakoresheje uko nshoboye reba kugira ngo umukuru nanga mujyane i Kigali kumuvuzayo n'amafaranga no muri pirive nta mafaranga natangaga muri corona nta mafaranga natangaga ni njye wamugaburiragayo kuko n'uwari wamujyanye yari umukozi ariko nta kintu yari akibona ni njye watangaga amafaranga hanyuma nkohereza amafaranga wigeze ubimenyesha inzego zibanze ngo zigire icyo zigufasha menyesha inzego zibanze cyangwa se ubuyobozi muri rusange ko babireba gase namujyanye gutyo amujyana akagenda noneho akongera akagaruka mituweli itanga ute mituweli icyo gihe baje kumujyana i Kabgayi hari abantu bayivuze baje bamufotoye aho yarari noneho baraza ba mituweli yatanzwe na niba akarere niba ari umudugudu simbizi numvise bambaza inomero z'irangamuntu ndazibaha ubwo njye nafata umuntu njya kumuvuza i Kigali wamuvuzaga ku mafaranga yawe ku mafaranga yanjye none byararangiye byarahagaze nta kumuzana ubwo birumvikana ko nta buvuzi buhari ubuvuzi bwarabuze ahita aza
aje ageze ino turongera turamufata tumujyana hano haruguru muri centre de santé arakava agikabwayi bahita bandika za transferi za transferi zitagira aho ahantu zijya azimuhira araza noneho ndavuga nti ibingibi ntacyo ntibiranyobeye reka wenda dukomeza tugende tujye kumureba ukuntu ameze mu rugo icyo gihe cyo korano ikibyimba ikibyimba kugeza ubu ngubu cyaranze guturika kuva icyo gihe cyaturutse ejo bundi ari umuntu w'umuturage nasa umuti nti wampaye umuti nkiturikiza cya kibyimba arawumara mbwa ati iki kibyimba ati ntabwo kigomba kotswa ati iki kibyimba ni ukugiturikisha umuti gusa umuti turamuha kiraturika ariko none ubu ngubu ntigisebe ubu ni igisebe ariko ikibyimba cyo cyaraturitse ahubwo ubu nongeye nohereje amafaranga ya mituweli kugira ngo ndebe ko namujyana kwa muganga bampa transferi bamuvurira aho ngaho ibyo bazakora nibo bazabintegeka ubu borodeo niyo ntegereje kugira ngo ndebe ko ninyibona none n'ejo nzamujyana kwa muganga ntayibona none mbega n'ejo cyangwa kuwa mbere niho nzahita mujyana kwa muganga ya reka tukomeze tubashimire cyane mwe mwese mukomeza kubana natwe mu biganiro bitandukanye twababwiye ko tuzajya tubashakira amakuru yo ku isoko nk'uko mubibona rero turi kumanuka ahantu ni mu gasozi hano hantu hitwa ngo kimuze umurenge umudugudu n'akagari aha ni umudugudu wa Nyaruhora akaba ari akagari ka Nyaruhora umudugudu wa Nyaruhora akagari ka Nyaruhora akagari kambiriri akagari kambiriri ya hanyuma ubwo birumvikana muri corona warubaye hute n'uwo murwayi wawe imibereho yari imeze ite muri corona nani impari ngenyine ndi mu rugo ngewe ngenyine mba mu rugo umugore wanjye nawe yari i Kigali yari mu rugo wenyine ariko akaba yari kumwe na murumuna we bari babanyeyo ariko baba mu rugo akajya ajya kumuvuza kwa muganga aho muri privé agenda bindana n'abapolisi bagenda bereka ibyangombwa yuko agiye kuvuza umurwayi ubwo kubera ko baburaga ikintu barya njye bantumagaho bambwira bati ntabwo twabuze amakara twabuze icyo tuzambanye byatuyobeye njyewe nakoraga iki naremeraga nkareba ukuntu natanga n'umurima nkagurije nkabuhereza icyo kurya ubu ngubu korona igusize umurima warawutanze uzarya iki nyuma yawo ahubwo ibyo nzarya n'ubu ngubu si impinga singira gute kubera ko nirirwa ku murwayi nk'uko nguko njye njyenyine twiriranwa n'ubu si impinga icyo nzarya imana izakimpa ngira ngo imana ishobora byose ntawashidikanya ko izabikora ubu ntuhagere urebe n'inzu yanjye nayo isakambuye ngurisha reka namazeho n'amabati n'amategura waragurishije neza cyane n'imishoboro byose n'urubingo byose naragurishije ubu imvura nigwa mbega ntabwo nzabona sinzi ko nzabona ahantu mba ugeze aho gutabarwa n'imana muri make n'imana hanyuma se muze ko wambaye ibirenge n'amaguru kugenda n'ibirenge n'iki inkweto ndazifite n'ubu ngubu imuhira zirahari zirahari ko ni nkeya zinkwiriye ni uko njye nari ndi mu mirimo n'ubu nari nzamutse ngiye ruguru ngiye uretse ko nari ngiye kumushakira amazi yo kunywa unyohereje mu rugo kugira ngo ndebe ko baba bagira mumpamagaye mvuye ruguru nari ndi mu kumushakira icyo utuzi two kunywa mbese muri make abahate harya iki n'utuntu tworoshye muri makeya kuko nk'ibishyimbo imyumbati ibijumba ntabwo abasha kubirya kubera ko nta burenganzira mwiri ariko ntabwo abasha kubikora kubera ko ahubwo ubungubu uretse ko ejo bundi sinzi ukuntu naje kwigira inama ndagenda mugurira utunini muri farumasi ndaza ndamukanda mugurira iriya ntuza iriya y'umunyu ntuza sike ntajya nuko bayita
noneho umuntu nza nkuka ngongera kukanda gutya usubira inyuma gatoya akabona ukuntu agenda ashyiramo ikiyiko ubundi ntabwo yabashaga gushyiramo ikiyiko cyangwa ngo afate n'agakombe k'amazi yabasha kugira gutyo ntabwo kujya gutya hirya kure ariko ubungubu noneho byari bimaze gucogora byigiye hirya byari birimo kujya byoroha buke buke bwira turimo turamanuka ahantu hari urugendo rutari rutoya kuva ku muhanda ariko nyine kuko ari zo nshingano zacu zo kugera ku bantu nyine badafite ijwi tukabavugira ni byiza niba rero uri kureba iyi video urabonamo nimero z'uwo musaza mu muvugishe amazina yawe witwa nde yibaruye kuri nde nimero yawe inomero yanjye ibaruye kuri Francine Mukansanga ariwe umudamu urwaye ariko telefone ni iyanjye ariko yivuga nimero urayizi mu mutwe nimero ya telefone ndayizi yego ni kangahe 078 78 610 47 ongera usubiremo 078 610 47 okay uko amazina yavuze haruguru mushobora rero kumufasha mu buryo bumwe cyangwa ubundi kuko na Bibiliya twemera itubwira ko hari ibintu Imana izatubaza ngo ku munsi w'amateka ubwo ni kubabyemera abatabyemera nabo nta ngorane zirimo aho nta muntu utazi ko kugira neza ari byiza cyangwa umuntu wese ashobora kubihererwa umugisha nk'uko rero tubibabwira ushobora kumwoherereza icyo gikoma ushobora kumwoherereza ubwo buryo ubwo ari bwo bwose bwatuma abaho ngira ngo murabibona ahangaha turi ni mu rugo ni ku rugo iwe turi haruguru yaho ariko nk'uko mubibona nyine murabona ko bigoye biragoye inzu yarayisambuye agurisha amabati amategura kugira ngo abashe kuvuza umwana ni umwana wawe ni umudamu we abashe kumuvuza urumva rero ko bitoroshye cyane birakaze reka tumanuke twereke ku hano hantu hamanuka muze hamanuka ute ikoye ngira ngo ntago byoroshye rwose murabibona ko turimo tukwegera iyo birakomeye ngira ngo ababibona murabibona ko inzu ye yayigurishirije amategura mu rwego rwo kugira ngo abashe kujyana umurwayi kwa muganga murabona ko hano naho inzu irahari ariko ntago ishimishije kandi murabona ko inzu rwose yari imeze neza yari yarashyizeho n'agacanga kugira ngo ibashe gukomera ariko amategura nyine yarayagurishije nk'uko yabitubwiye ngira ngo rero kuri mwe mwese mukunda ibiganiro tubagezaho kandi tubashimira ko muri abantu b'abagabo cyane kandi muzi neza agaciro k'umuntu ntago kuba uri aho ngaho aho waba uri hose ubayeho neza hari impamvu Imana iba yarabikoze ni ukugira ngo uzatabare abandi bari mu makuba iyi video rero tuyikoze kugira ngo abantu bashoboye babashe kumufasha kandi babashe gukorera Imana uburyo bumwe cyangwa ubundi ntabwo umusaza twari tumuzi uburyo twamenyanye ni ubwa mbere tumenyanye twebwe dutuye ahantu kure cyane rwose ni Kigali niho twaturutse turemera dufata itike yacu turaza tuza kureba kugira ngo uyu musaza tumutabarize abashe kubona uburyo bwo kubaho no gutunga umugore we urwaye reka amutwereke tuganire nawe ndetse namwe tunamubereke kugira ngo mubashe gusobanukirwa murebe neza igikorwa tuba twaje gukora icyari cyo mu giha gaciro kandi ni byiza ko mubiha gaciro rwose reka tumusabe muze ngaho twereke umudamu wawe ukuntu ameze tuganire nawe niwe muvugano turakomeye dukomeranye iki se n'uburwayi nk'uko muri kubibona rero umurwayi ari mu rugo ararwaye ariko reka bagiye kumutuzanira tuganire nawe kugira ngo mumurebe mugire rwose uko mumufasha kugira ngo ubuzima bwe bukomeze ni byiza ko Imana yazabibibukira ikabibukira kuri iki kintu mu gihe mwaba
Ewi. Ah, mituelu yumusi na itanzi, yumusi na itanzi, aliko nago ndawana kurugi weo. Aliko... Jirangorero murabi wana? Kwa na mufungulira nacho... Aya hano hatangika? Yego. Ngira ngo rero nkuko twakomeje kubabwira ko bikoye kandi bitoroshye ariko reko umurwayi aze tumuganirize hanyuma turebe tuganire n'umusaza atubwire ukuntu byaje indwara ukuntu biyagenze. Ashobora kuvuga ya kigiye hino nta hagatebe se ngo twicare hano hagatebe ka twicare hano. Nonje kubaha ikaze nuko twe twabasezeranyije ko turaza kubasurira umubyeyi ubabaye cyane ufite akababaro agiye kubibwirira. Hangaha rero turagira ngo tuganire tubanze dusabe umutware wabanze atuganirize atubwire ese bimeze gute uburyo bwo kugira inzu kuko yasambutse yabitubwiraga ariko noneho abitubwire neza ukuntu bimeze. Iyi nzu njyewe nayisambuye nshaka kugira ngo ndebe ko navuza uyu mufasha wanjye cyuko ndakomeza ndabikurikira. Natanze n'iminima ngira ngo ndebe ko namuvuza kire ariko none ntabwo birakira none ubushobozi bumaze kunshiraho nta kuntu nyifite mbona muvuza kundi. Aya mategura ko wayagurishije se ubu muri kuba hehe mwabaga muhano muri bangaye? Twari duhaye turi abantu babiri njyewe n'uwo mudamu abana babiri bandi ntabahari. Ubwo nabonye bigenze gutyo ndayasambura ndayagurisha ngira ngo ndebe ko namuvuza. Bandi bana babiri bo ntabwo bahari ariko none amategura yarangiye atarakira. Hanyuma turi mu gakoni nari mfite niko tubamo. Imvura niramuka iguye bizagenda bite? Ubwo ni ukwisura nonese twabigenza gute. Hanyuma witwa nde? Mukashanga Farasi. Byaje gute tubwire ukuntu byaje? Ukuntu naje gufatwa kari ari akantu gato kaza kurisha nkajya nkavuza buhoro bakajya bambwira ngo n'indwara z'ikinyarwanda ngo n'ibibimba bakajya bashyiraho udutututututututu ngo gicyure kikanga ariko iyo gicyure kikajya gikura ubwo bukira buratse ntabwo nubwo banjyanye mu baturage bakajya bashyiraho imitsi ntabwo ubwo mfite murumuna wanjye n'ubwanjyanye bagiye gushakisha nekazata biranga none kugeza ubu ni uko mbese nta kigenda. Birakurya bimba bimeze bite mu mubiri? Mbere byarandyaga uko gikura ariko kinje uko gikura gikari uko gikura gikandisha nuko nubwo kigiye kimanuka nubwo naho gikuze kirutse umutwe ariko gikandisha nuko mbaho. Ubu bari gushyiraho iki bakujyanye kwa muganga? Ubu ngubu babanje kunjyana kwa muganga
kwa muganga mvayo nyeza wanya injani kabwa inageze ikigari muri privé yivuje nyo ikigari ubwo byatangiye kugenda bikora gutyo buhoro buhoro bamujyana ikigari ageze ikigari bamujyana muri privé bamucisha mu cyuma bamucishije mu cyuma bareba bagasanga harimo ibintu bibunga bunga gusa gutyo bareba birabayobera bati kintu nago cyabago ubwo nibwo koroni iteye iterari yari ahita aravuga ati icyama nkabona njyewe nabona ukuntu nagera nasubira hanze nkagera hanze kubera ubuzima bw'ikigali no na korona yaho n'abantu b'abakozi uko bakoraga ubwo bagiye kubona babona bafunguye imodoka araza azi ikibyimba ari uruntu rumeze gutya rumeze nk'ingoma imanitseho araza ageze ino ndebye bigenze gutyo ndeba ndavuga nti bo reka ndebe ukuntu nashakisha n'umuti wa kinyarwanda ndebe ukuntu twashyiraho cyehore icyo kiragutwara iki turebe ukuntu kira kintu cyazaturika kiraturika baragituritse koko bagiturikije nta mashyira avamo ntaki iraza kirarenga kigera hano n'umunwa kirawufunga kimaze kuwufunga ubu ngubu twari turimo tugikandisha ibinini naguraga muri farumasi n'ubu ndacyabifite uretse ko n'ubu ngiye kumujyana kwa muganga ubwo tukamuha ibinini arya bigikamura turuha iki kintu ubu ni ikintu cy'igitosho ubundi cyari igitosho guturuka ngaha kugera hasaha kimaze guturika rero ubu nta kintu gishobora kuvamo uretse kugikanda bagikanda iyo bagikanze havamo amaraso no kugira ngo kigabanuke kizagabanuke ni ibintu by'ibinyama byagiye bivaho bishitagurika tubikata turabikata kugira ngo bize kugira none ndashaka kugira ngo njyewe nshaka ukuntu namujyana kwa muganga noneho bareba ukuntu bavura ruriya ruguma bababwira ko byakira kwa muganga ntaragerayo ngo mbabwire ko bishobora gukira nanjye ni ubushakashatsi ndimo gushakashaka nk'uko nashakashakaga mbere n'ubu ndacyashakashaka ubushakashatsi bwo kumujyana kwa muganga ngo ndebe ko yakira hanyuma ubushobozi uri kubukura hehe ntabwo mfite ubu ngubu ufite uburyo cyangwa buracyari buke uburyo bwarashize njye ntarikubwira ko nashizeho nagira ngo noneho muri kano kanya wongere ubwire abadukurikiye muri kano kanya nimero bashobora kugufashirizaho ni iyihe wongere uyibutse nimero bashobora kumfashirizaho kuri 0 7 0 7 8 ubwo ni 7 8 nshyize inshuro ebyiri 6 10 4 7 wongere usubiremo 0 7 8 7 8 6 4 7 ya ngira ngo nkuko muri kubibona murabona ko rwose uyu mubyeyi ababaje cyane kandi nawe aravuga ati ubuzima bwanjye ntabwo bumeze neza kuko birambabaza umubiri kandi niba ufite umubiri wawe umeze neza wumva utari kukurya tekereza ku bandi bafite ibibazo cyane cyane nk'uyu nguyu twagezeho ndabizi ko hari abandi bafite ibibazo ariko niba ari uyu nguyu twagezeho reka bari we twitaho cyane kuko niwe turi kubona hanyuma ndabona warananutse cyane ni ukubera iki ubundi urarya ibyo kurya ubicishaye naho ku mukanwa ntabwo burambicisha urya iki bigenda bite ni ukunywa gakakoma bamutuze bakanywa kamfasa nkajya amerika kumugurira utunyama akajya anywa agasupu noneho n'inyama inyama ntazi ariko isupu arayinywa uteka akanywa agasupu cyangwa se bya bindi twatwo tukavugana n'amazi yabyo akabyo nzajya mutsa nuko mbaho cyanaturikiye mu kanwa nase niyo wasoma gatoya ahangaha hano muri icyo kibyimbo urebeye hirya urabona cyaturikiyeyo ya reka noneho tugire ugira ubutumwa ubwira abadukurikiye muri kano kanya kugira ngo tubashe kongera gusubira aho twaturutse icyo nabasaba nabasaba ubufasha bashobora kuba bamfasha bakankurikirana uyu murwayi nkongera kubasaba nk'ubu ngubu imvura igiye kugwa nkareba ko nshobora kuba nabona nk'ahantu nshobora kuba
naba nikinze imvura igiye kuko kubera ko nta hantu mfite ko kuko ni ubwo butumwa naba mfite nshobora kubona ababwira hanyuma na ntabwo watubwiye neza niba koko nk'aba bayobozi bo mu nzego zibanze cyangwa nabandi bayobozi bari bose barigeze bagufasha nta kintu baramfasha ubwo buyobozi bwose uretse uri umunyamakuru waje ejo bundi uri ya nakoretse niba ari we yitwa Pasi niba yitwa nde niba wageze inahangaha abasha kujya abanyereka namwe kugira ngo muze niwe ushobora kuba yabazanye nabandi ushobora kuvugana nibo ushobora kuba ababwira barebera ku rubuga nkoranyambaga nta bandi nari nabona ikintu bashobora kuba bari bambwira nta nari nabona reka tugushimire cyane murakoze nawe kandi murakoze murakoze